Hari ibintu byinshi abakobwa bakorera abasore bakunda, ariko hari ibikorwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye biba bifite ubusobanuro bwimbitse kurushaho. Ntabwo buri mukobwa abikorera umuhungu wese bahuriye mu nzira. Akenshi na kenshi bino bikorwa bikorwa n'umukobwa ufite amarangamutima akomeye cyane, ndetse kandi akaba yarihebeye umusore abikorera. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu 7 umukobwa akorera umuhungu akunda gusa. Niba hari umukobwa ubikora kuri wowe, iki ngiki ni ikimenyetso gikomeye cyane kikugaragariza uburyo ki uyu mukobwa gukundamo. Nkwibutsa ko nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro YouTube channel mu Rwanda, nimba utarakora subscribe, reba aho hasi ukari subscribe ndetse kandi bikukanda ukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Njye nditsira umuhumuza, mbahaye ikaze kugira ngo turebere hamwe ibintu 7 umukobwa akorera umuhungu akunda gusa. Ikintu cya mbere umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, iki gihe usanga umukobwa aguha umwanya w'agaciro. Kimwe mu bintu bikomeye ndetse kandi bikunda kugora cyane umukobwa akorera umuhungu, usanga umukobwa akunda guha umwanya umuhungu akunda gusa. Muri iki gihe abantu benshi baba bahuze cyane. Umukobwa ashobora kubona yaba afite akazi, amasomo amuzitiye, ariko uyu mukobwa akunda umuhungu ahora ashaka uburyo yabona umwanya avuga n'umusore akunda. Uyu mukobwa ashobora kukwandikira mu gitondo akakubaza uko waraye, cyangwa se akaguhamagara kabone n'ubwo yaba ananiwe. Uyu mukobwa ahora ashaka kuba hafi yawe, akishimira ibiganiro byanyu mugirana hagati yanyu mwembi, ndetse kandi uyu mukobwa kabone niyo mwaganira amasaha menshi ntago ajya kurambirwa, ndetse kandi ahora yishimira kumarana nawe igihe icyo ari cyo cyose. Akenshi na kenshi ibi ngibi byerekana ko uyu mukobwa hari urukundo rurenze rudasanzwe agufitiye, birenze ubushuti busanzwe. Nta muntu ujya utanga igihe cye ku muntu adafitiye agaciro. Ikintu cya kabiri umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, uyu mukobwa uzasanga yibuka ibintu bito cyane wamubwiye. Abakobwa benshi bumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye buri munsi, ariko uyu mukobwa akunda umuhungu yibuka ibintu bito cyane yamubwiye kabone niyo washize igihe kirekire. Uyu mukobwa usanga yibuka itariki yawe y'amavuko, akibuka ibyo ukunda kurya, akibuka ikipe ukunda. Uyu mukobwa ni wa mukobwa wibuka ikibazo wamubwiye kurimo kunyuramo. Hari n'igihe ushobora no gutungurwa uyu mukobwa yibuka ikintu wamubwiye mu myaka myinshi ishize. Ibi ngibi biterwa n'uburyo umuntu akunda aba yitaye ku buzima bwawe, ndetse kandi aba ashaka no kukumenyaho buri kintu icyo ari cyo cyose. Ikintu cya gatatu umukobwa akorera umuhungu akunda gusa wenyine, uyu mukobwa usanga ashyira imbere ibyishimo by'umuhungu. Iyo umukobwa akunda umuhungu, ibyishimo bye biba bifite agaciro mu maso ye. Uyu mukobwa iyo ufite ikibazo nawe kiramubabaza, ntago ajya kujya kure. Iyo wishimye uyu mukobwa nawe arishima. Iyo utsinze ikintu runaka aragushyigikira nta kabuza. Uyu mukobwa kandi ashobora no kugira ibintu yigomwa kugira ngo ubone amahirwe cyangwa se ugire amahoro mu mutima. Ibi ngibi ni bimwe mu bimenyetso bikomeye cyane by'urukundo nyakuri, ko urukundo nyarwo rutuma umuntu yifuza kubona uwo akunda ameze neza. Ikintu cya kane umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, uyu mukobwa usanga aguha ubufasha utabanje kumusaba. Umukobwa ukunda umuhungu ntago ategereza ko amwinginga buri gihe. Iyo abonye hari ikibazo umusore afite, uyu mukobwa ashaka uburyo yakimufashamo. Iyo ubabaye uyu mukobwa ashaka kuguhumuriza. Iyo urwaye ashaka kumenya uko umeze buri munsi. Iyo ufite ikibazo cy'akazi cyangwa se ikibazo cy'amasomo, uyu mukobwa aba ashaka kukugira inama. Ibi bikorwa byose bituruka ku mutima ushaka kurinda ndetse no gufasha uwo ukunda. Ni niyo mpamvu usanga abakobwa benshi bakunda umuhungu baba bashaka kumuba hafi, yaba mu bihe byiza cyangwa se mu bihe bibi. Ikintu cya gatanu umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, uyu mukobwa arakubaha ndetse kandi akanakwizera. Urukundo rw'ukuri rugendana no kubaha ndetse no kwizerana. Iyo umukobwa akunda umuhungu amuha agaciro. Iki gihe uyu mukobwa ntago ashobora kugusuzugura cyangwa se kugutesha icyizere. Iyo muri kuganira ku hazaza hanyu, uyu mukobwa agaragaza ko akwizeye. Iyo hari abantu bakuvuga nabo no mukobwa hari, uyu mukobwa ashobora kukurwanaho kuko aba akuzi neza uwo uri we. Icyizere ni inkingi ikomeye cyane mu rukundo. Ni nayo mpamvu umukobwa ukunda umuhungu, uyu mukobwa aba yifuza ko umubano wanyu wakuba ko n'urukundo ndetse n'ubwubahane. Uyu mukobwa aba agukunda cyane. Ikintu cya gatandatu umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, uyu mukobwa uba usanga ashaka kukumenya birenze kurusha uko abandi bakuzi. Abantu benshi bamenya amazina yacu cyangwa se ibyo dukora, ariko umukobwa ukunda umuhungu aba ashaka kumenya byinshi bigiye bitandukanye kurushaho. Ashaka kumenya inzozi zawe, ashaka kumenya ibyo utinya, ashaka kumenya ibyo ukunda. Uyu mukobwa ashaka kumenya amateka yawe yihariye. Uyu mukobwa ashaka kumenya aho ushaka kugera mu buzima bwawe. Ibi ngibi biterwa nuko uyu mukobwa aba yifuza kuba kimwe mu bice byawe by'ubuzima ndetse no kukumenya uri we by'ukuri. Ntabwo uno mukobwa aba ashishikajwe nuko ugaragara gusa, ahubwo uno mukobwa aba ashaka kumenya umutima wawe wose.
Ikintu cya karindwi umukobwa akorera umuhungu akunda gusa, uyu mukobwa akora ibishoboka byose kugira ngo agushimishe. Iki ngiki ni kimwe mu bimenyetso bikomeye cyane umukobwa agaragaza ku muhungu akunda. Umukobwa ukunda umuhungu akunda kumubona amwenyura, ashobora gutera urwenya, ndetse kandi uno mukobwa akagushimira buri gihe icyo ari cyo cyose mumaranye. Uyu mukobwa uzamubwirwa nuko akugenera impano ntoya, kabone niyo kaba ari akarabyo. Uyu mukobwa akwandikira amagambo meza buri munsi, kabone niyo waba utabimwibukije. Uyu mukobwa buri gihe uzamubwirwa nuko akwereka ko ufite umwanya wihariye mu buzima bwe. Nubwo ibyo ngibyo umukobwa gukora bitaba ari binini cyangwa se bitaba bivunjwa amafaranga, ibi bintu biba bifite intego imwe gusa ku mukobwa: kugushimisha ndetse no gutuma wiyumvamo ko uri umuntu w'agaciro. Iyo umuntu akunda umuntu, ibyishimo by'uwo muntu biba bimwe mu bintu bimushimisha cyane. Muri make, ibintu birindwi umukobwa akorera umuhungu akunda gusa ni ukuguha umwanya we, kwibuka ibintu bito cyane wamubwiye mu myaka ishize, gushyira imbere ibyishimo byawe, kuguha ubufasha mu gihe utabumusabye, kukubaha ndetse no kukwizera, kugushaka kukumenya byimbitse, ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo wishime. Ariko mu buzima ni ngombwa kwibuka ko ikimenyetso kimwe gusa kidahagije kugira ngo wemeze ko uno mukobwa ukunda by'ukuri. Reba imyitwarire ye ya buri munsi muri rusange, uburyo kwitwaraho muri kumwe, ndetse n'uburyo kwitaho mu gihe kirekire. By'umwihariko muri kino kiganiro twagarukaga ku bintu birindwi umukobwa akora umuhungu akunda gusa. Nkwibutsa ko nimba ari bwa mbere ugeze ku n'umuyoboro w'YouTube channel mu Rwanda, nimba utarakora subscribe, reba aho hasi ukande subscribe ndetse kandi bikwiye gukanda ukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Njye nditsira umuhumuza, ndabashimiye cyane.